Inkuru y'ubuhinzi n'ubworozi mugezweho na Super Fresh ku bufatanye n'ikinyobwa A&B Afya Bora. Yaraje aza gufunga farumasi nijoro aho bita Kajeyo. Dr. Umugisha Jean Damascene ni umuvuzi w'amatungo, aratabaza leta asaba kurenganurwa kubwo kurenganywa n'ushinzwe ubugenzuzi ku bavuzi b'amatungo mu ntara y'Iburasirazuba witwa Mugabe Jean, aho yakoresheje imbaraga z'umurengera agendeye ku rugaga akorera maze agatesha agaciro diplome y'uyu muganga Jean Damascene, ndetse akanamusaba kutongera gukorera ibikorwa by'ubuvuzi bw'amatungo ku butaka bw'u Rwanda. Mu by'ukuri diplome ndayifite ariya ade na aze hagira icyangombwa cyo kwiyandikisha mu rugaga rw'abavuzi b'amatungo, hagira license mwaka 2022 nayo mfite license narayishyuye fotokopira hariyo muri beka. Ari abakozi banjye, ari abakorera Kajeyo, license barayifite kandi nibo bayitanze bampa uburenganzira bwo gukora. Ibyo byose rero yaraje aza gufunga farumasi nijoro aho bita Kajeyo, afunze nijoro, urumva abakozi baba batashye. Uku kugaragaza ko nta byangombwa uyu muganga w'amatungo afite, mu nyandiko BTN ifitiye kopi bigaragara ko ibyo abaganga b'amatungo basabwa abyujuje, ahubwo ari ikibazo cy'umuntu ku giti cye. Nyandwi Inosa ubundi ni umuveterineri wigenga muri Kayonza, akaba nashinzwe ubugenzuzi muri uyu murenge wa Kabarondo, ariko ngo ibi byakozwe byose ntacyo yamenyeshejwe nk'umuyobozi, nawe ahamya ko byamutunguye kumva ko iki kibazo cyabayeho. Mpageze mbajije amakuru nsanga hari umukozi wa RCVD bita Mugabe ari kumwe n'abapolisi, nyuma Damascene sinamubona, mbona abapolisi bari kuzenguruka bavuga ngo se nta yindi stock afite, nyuma zo rwita nigarukira hano nyuma rwo nuko bimeze. Nyuma yaho sinabitinzeho nk'umuntu bizwi ko ari jye mpagarariye urugaga hano umurenge wa Kabarondo agishinzwe abaveterineri bahakorera, nibaza impamvu nayo ntafite amakuru nkanasohoka mburu yahubu nagira ngasanga mu rwego dukorana ahubwo ruri gukora icyo gikorwa, ahubwo nibwiraga yuko twanakwiye gufatanya kugenzura abaveterineri abatujuje ibyangombwa tukabagira inama ababyujuje tukabereka n'uko bagomba kubinoza. Amakuru nuko nayumvise. Uyu Inosa avuga ko byamutangaje kumva umuntu ahabwa ibaruwa imuhagarika gukorera ku butaka bw'u Rwanda, nyamara we kubwe ari umuganga w'umwuga abifitiye ububasha ndetse n'ubushobozi. Ku butaka bw'u Rwanda ntabwo wemerewe gukora ikiveterineri, ibikorwa bigenewe n'ikiveterineri ku butaka bw'u Rwanda ni ikintu gikomeye. Biramutse ariko byagenze nahasaba ko yarenganurwa cyangwa usaba kugaragaza icyo baba barashingiye kugira ngo uvuge ngo diplome yawe titesha agaciro, ngira hari kuyitesha agaciro si ubwo yakomeje kuvugwa n'abaminisitiri bimuhaye. Inama yateranye ikayitanga ni nayo ikwiye kubisuzuma ikayitesha agaciro. Sinumva rero yuko kuba niyo basanga adafite ibyangombwa ntago bamwereka inzira yacamo akabikora, ko ntago ari inzira yo kuvuga ngo diplome itesha agaciro. Iyo numvise bimbabaje. Umuryango wafunzwe ni ububiko bw'imiti yifashishwa mu buhinzi, ubundi icungwa n'uko yiteto Oripa, akaba n'umugore wa Dr. Jean Damascene ngo we kubwe bamufashe kunda. Ndababaye niba ahantu nahahahiraga nkaba nari guhaha hejuru y'amaherere nasaba ko mwandengane. Abajijwe kuri iki kibazo umuyobozi w'agateganyo w'urugaga rw'abavuzi b'amatungo mu Rwanda bwana nta mugabo umwe Lorien ku murongo wa telefone yabwiye BTN ko aribwo bamenye iki kibazo, ariko avuga ko basabye Dr. Umugisha kwandikira urugaga asobanura uko ikibazo cye giteye. Umugisha rero twamugira inama ko yandika yandika ibaruwa avugamo detaye zose hanyuma iyo baruwa akazayigeza mu bunyamabanga nshingwabikorwa bw'urugaga. Urugaga rero uko rusanzwe rukora, iyo hari kese nk'iyo yaba ari umworozi wagize ikibazo, yaba ari umuveterineri, hari komite zibishinzwe. Donc hariho komite ishinzwe kureba imyitwarire y'abaveterineri mu kazi, hariho n'igihe hashyirwaho komite yihariye ijya gucukumbura ikibazo runaka. Kese ye nibwo twari tuyibonye cyane ko muri iyi minsi hari kuba inspection ubundi mu gihugu hose kandi
nta munyamwuga ushobora kurengana. Iyo agize ikibazo bica muri izo nzira hakajyaho amakomisiyo yihariye agacukumbura ikibazo, none ikibazo kigakemuka. Abavuzi b'amatungo barasaba abakora ubugenzuzi kudakoresha imbaraga z'umurengera. Ubwo turasaba yuko abashinzwe ubugenzuzi, yaba urugaga yaba rika, ko bazajya badufasha bakamanuka badafite imbaraga badafite ubukana burebure cyane, bakatugira inama bakatwereka ibigomba gukorwa. Mu karere ka Kayonza ku bwa BTN TV, Narimana Jean Paul.